hari abantu benshi bavuze nabashije gukurikirana ariko ibyo byose nanjye ndimo ndakurikirana birimo kuba bitandukanye. Ndashaka kugira ngo mbanze nshimire wakoze space no brainer na co-host ibyo byose. Nashimishwe no kubona none hari n'igitsina gabo ibyo byose n'ubwo hari abagore bashobora kuba nabo bagiye bakontributing kuko this is an alarming problem to the entire society. Hanyuma njyewe nka stand yanjye nk'umuntu uri associated na bino bintu umukobwa by'umwihariko wabaye Nyampinga w'u Rwanda ndetse wagiye ugira n'amahirwe kujya mu kanama nkemurampaka kugira icyo cyizere cyo kukajyamo. First of all, ikintu navuga ni uko we can't turn a blind eye ku birimo kuvugwa. Navuga ko nashishikariza buri mukobwa kwanza kuba niba hari ikibazo afite yashobora kuba yavuga, yakwigira umuntu hari comfortable akabasha kuba yavuga. Ikindi abantu bari ahangaha hari inzobere, hari abantu batandukanye, hari inzego za leta ziri ahangaha, hari aba influencers bari ahangaha. Mu byo tuvuga mbere yo kugera ku cyo ntekereza cyangwa no gutanga stand yanjye, ndabasaba kugira ngo twirinde ikintu kirimo public humiliation, gushinja umuntu ikintu udahagazeho utari shuwa yacyo, kuko aha dushobora kwibwira ko umutangabuhamya bigasoza ahubwo ubaye ukurikiranwaho gusebya umuntu muri rubanda. Dufite urwego birahari n'izindi nzego zitandukanye zirahari. Ni urwego noneho cyane cyane ku bintu byerekeranye ikintu cy'umukobwa cyangwa umutegarugori cyangwa se umukobwa muri rusange. Nibwira ko ari ikintu gikurikiranwa, nibwira yuko ari abantu bafite ubunararibonye badashobora kurenganya umuntu, gufata umuntu ngo bamufate arengana cyangwa se bashobore kuba bananirwa kurenganura umuntu urengana. Nibwira yuko urwo rwego turabizeye, ubwo bushobozi burahari. So my stand now, njyewe nk'umuntu uri associated n'ibi bintu, ntabwo ndi muri position yo kuba ntagira icyo mbabwira, kuko either nshobora kugira icyo nkurikiranwaho cyangwa se nkaba n'umutangabuhamya na witness. Aho kubivugira, aho abo kubibwira turahazi. Ikindi navuga ni uko wenda nasoza mvuga ko may justice be served. Umaze igihe kuri iriya table ya jubi imyaka ine sinine gusa ubwo waragiye muri Miss Rwanda 2014, sinzi wenda niba ari 2015 watangiye kuba muri gukorana na team ishinzwe gutegura Miss Rwanda. Wowe nkawe nk'umuntu kuba wenda hari icyabaye kuri Dieudonné, wenda sisubiye kumushinja cyane iki, ubu ngubu uracyahamya ko bikiri bihuha cyangwa nawe uremeza yuko kugeza ubu ngubu hari icyatangiye kubaho? Ahubwo unaduhe inama kwaha nabo bakobwa bo mu miryango itandukanye kugira ngo turebe yuko hari icyo iyo investigation yazageraho. Urakoze. No brainer. Nari navuze yuko kubera position yanjye na standing nk'umuntu uri associated na bino bintu n'abanyaminga w'u Rwanda, nagize amahirwe yo kujya kanama nkemurampaka mpabwa icyizere mu bihe bitandukanye. Nakubwiye yuko ndizera ijana ku ijana ko ubutabera dufite na bufite uburenganzira bwo kurenganura umuntu uwo ari wese urengana, ndetse no gukemura ikibazo cyane cyane mu bijyanye n'umwari n'umutegarugori. Nakubwiye ko ntabwo ndi muri position yo kuba ntagira icyo nkubwira mu nyungu z'ubutabera, kuko ndi associated n'iki gikorwa in one way or another. I could be the witness. Kimwe nuko ushobora kugira ibyo nkurikiranwaho nanjye nk'umuntu. I hope I'm understood. So, Jolly, kugera ubu ngubu uri public figure kandi hari abantu benshi bagukurikirana n'ubu ngubu barimo hano. So, are you okay right now cyangwa abantu bagukunda ni cyo wababwira? This is an alarming issue to society. Nk'umukobwa wabiciyemo and I stand for women empowerment, ntabwo nibwira ko ari ikintu I said we cannot turn a blind eye kuri kino kibazo. Navuze yuko support ishoboka umukobwa wakumva yavuga, umukobwa ni ikibazo kireba buri muntu wese, kuko abakobwa the future ministers, future parents are
future leaders ni ikintu kireba harimo abana harimo imiryango nyarwanda so ikibazo rero kireba umuntu kirareba societe ni kireba tibu ni kireba njye wanyuze kuri jiri ni kireba kwese kiratureba muri